Ikaze kuri mwe mwese mukurikiye Star Technology kano kanya. Ubu rero tugiye kureba uburyo warinda amabanga yawe kuri WhatsApp ukoresheje urutoki, aricyo dukunze kwita fingerprint. Kuri iki gihe ubu ngubu ikibazo gisigaye kiriho ni ukumenya uburyo warinda amakuru. Ni kenshi umuntu ashobora gufata telefone yawe agahita yihuta ajya kuri WhatsApp agamije kumenya abo muvugana ndetse n'ibyo uvugana nabo. Ubu rero tugiye kubereka uburyo ushobora kurinda WhatsApp yawe ukoresheje urutoki rwawe. Ikigo cya Facebook.Inc, ari nacyo gifite mu nshingano ishami ryacyo WhatsApp, umunsi ku wundi gihora kirajwe inshinga no kunoza imikorere, nubwo akenshi birangira bageze kwa wa mugambi w'Umunyarwanda ugira uti: "Abarinzi bajya inama n'inyoni zijya indi migambi", kuko hari benshi baca mu rihumye iki kigo bagahungabanya umudendezo w'abakiriya bacyo. Ibi rero tugiye kubereka akanya ntabwo ari ibije aka kanya cyangwa se vuba aha, ahubwo ni ibisanzweho, ahubwo ni uko benshi batazi ko bishoboka ko ushobora kuba warinda WhatsApp ukoresheje urutoki rwawe, ndetse biranashoboka ko wayirinda ukoresheje n'izindi n'ubundi buryo bwo kurinda usanzwe ukoresha muri telefone yawe, harimo nka pattern cyangwa se password. Dore inzira uzakurikiza ugiye kubikora. Ikintu cya mbere, ufungura WhatsApp, numara kuyifungura ujye hejuru iburyo ahantu hari utudomo dutatu uhakore, numara kuhakora kanda ahanditse settings, nurangiza hitamo account. Ikintu cya kane, uzakanda ahanditse privacy. Icya gatanu, reba hasi ahantu handitse fingerprint. Bitewe n'uko akenshi tuba tutarabikoze, uzasanga hariho disabled, ariko numara kubikora uzahita ubona ko byahindutse hatakiri iryo jambo. Numara kuhakora rero uzabona bakwereka gushyira urutoki aho usanzwe urushyira ufungura telefone yawe, uzarushyiramo ubundi uconfirme, bizaba birangiye. Icyitonderwa, ibi byose bikorwa ku muntu usanzwe ufite telefone ikoresha fingerprint n'ubundi mu kuyifungura. Turasoza rero tubashimira, icyo tubasaba nta kindi no gukora like, share ndetse na subscribe, ubundi mugakomeza kuryoherwa mubona byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga.